ari ukwiyemeza abantu bose twakundanaga bahise banyanga nabonaga amafaranga ari uko n'ibyo mitanyabura nabonaga amafaranga ari uko nacuruje inzoga n'urumogi ndayabura ariko ndavuga ati reka ntegereze numva icyo Uwiteka azankorera nahise mbona umushinga nangira kwiga nize nkuze neze mbu wanyuma mu wa mbere hose ndazamuka mbu wanyuma ariko ndashima Uwiteka yuko narangije neza Uwiteka akamfasha kuko na kintu nafataga mu bwongo nani cyo narinze primaire yose ni ngo nayize nagarukiye primaire mu wa kane subira mu ishuri njya mu wa mbere secondaire ngezemo nabyo byo mbona nkabona sindi kubireba sinzi byari byo ariko Uwiteka Imana akambwira ati ngo waye gutsinda kandi nzaguha n'akazi keza gakomeye uzakorera amahanga ibyo sinabyumvaga navuga ati kibo mpfa n'ugukizwa ngeze ku myaka ine nyijijwe ndi guhamagara Imana numva neza mfitanye ubusabane n'Imana ngera ahantu ku kigo ngiye mu wa kane sangamo umukobwa umwe arambwira ati nagukunze ndamubwira ati nta kibazo ariko arambwira ngo nuzakizwe cyane ngo urengere ndavuga ati koko ibyo ambwiye nibyo bo bamenyere ibintu byo gukizwa nindamuka ndengereye bizankoraho hanyuma ndangije umukobwa arambwira ati ugeza kundi batuganire tukajya tuganira bisanzwe ari umuririmbyi ukomeye ukomeye mu buryo buhambaye ubwo ikintu cyabayeho kibi umukobwa irimwe mva ku ishuri ndaje amasanisho y'iminsi ibiri ndataha ngeze mu rugo nigaga kurapeka navuye ki Kanombe njya kimironko njya gusoriza amasengesho k'iminsi ibiri urumva niba byoroshye mageze numva telefone irampamagaye sheri ko wagiye utambwiye iyo umbwira byari kugutwara iki ambwiye icyo kintu sheri ndavuga ati nanze kumubwira koko urumva nari nyiri mu bisisi nari bwakizwe neza nanze kumubwira koko nakoze ibibazo nahise nsubirayo yari umuririmbyi ukomeye kuko narumvaga ari uzanjye uzatuma mbona ijuru ndangije subiyeyo ahita mubera twicara imbere y'amakarasi arambwira ngo aya makarasi ngo ndabona atameze neza twinjiramo imbere twinjiyemo imbere tugezemo imbere nakinde yakoze ahise azimya itara amaze kuzimya itara turaganira atangira mfata birangira dusambanye tumaze gusambana ubwo ngubwo ikintu cyabaye tumaze gusambana haci umunsi wa mbere umunsi wa kabiri ngira muri dore twara abana baranserereza ati uriya mukobwa yaranduye ubu nawe wanduye mbese n'ukiriho wanduye nawe ibintu yambwiraga numvaga atari byo nanga kumvira inama zawe numva atari byo ndavuga ati buriya si byo ku munsi wa gatatu arangije arambwira anumaho ngaranshaka musanga munsi y'igiti maze kumusanga munsi y'igiti sanga aricaye arambwira ati Salomo urabizi ko ngukunda ati rero njye atari ukukubeshya naranduye pe dore ngibi n'ibinini ndimo ndabirya anyereka n'icyemezo by'andi batanga kwa muganga byemeza ko arwaye sida aranjambwira ati nama nakugira rero nk'inshuti yanjye nkunda genda ufate imiti hakiri kare sida itarakara icyo gihe nahise numva nanjye ndwaye sida narya mu mashuka nkumva ndwaye sida nakambara imyenda nkumva iri kunukamo sida ndenda kubabwira ngo abaririmbyi muririmbana muri korari abavuga butumwa mu rusengana cyangwa se bababwiriza ndenda kukubwira ngo bose mwizere Uwiteka Imana mureke kwizera abantu kuko Uwiteka Imana niwe buhungiro ni nawe mucunguzi ubwo ngubwo ikintu cyabayeho umukobwa byararangiye ndagenda ndananuka mu kigo bashaka kunyirukana barabimenya umukobwa nahise nangira kwiyumvamo yuko ndwaye sida ku buryo bukomeye kuko akimara kumpamagara musanga munsi y'igiti ariko tizuba byabaye ibintu bikomeye yanyeretse igipapuro afatiraho imiti cya sida anyereka ndetse n'ibinini anywa arambwira ati kubera urukundo ngukunda ndakwingize kugira ngo ujye gufata imiti kuko njye namaze kukwanduza bagenzi banjye bari barangiriye inama ariko inama nanga kuzumva ndetse n'inshuti zanjye zingira inama nanga kuzumva njyewe nigira inama yo gupfa ubwo nahise mva aho ngaho ndagenda ndaryama ndyamye amashuka nkumva arimo aranukamo sida nagenda nkumva sida ndimo ubwo njye nahise numva yuko nanduye nahise n'ibiro byinshi cyane ndaza ku kigo cyose barabimenya directeur ashaka kunyirukana ashatse kunyirukana nanga gutaha
aravuga ati buraya ari ihebye ndamutse mwirukanye ashobora no kwiyahura ikintu cyabayeho yarambwiye ati yabwiye abanuze baba tetse ibikigo ngo bajye banyitaho buri kantu kose nkajya nkabona mba mu kigo igihe kirekire nanga no gutaha mu gihe cyo gifungo nanga gutaha kuko numvaga narihebye iyi nkuru nazayitungura mu rugo nari ntegereje urunyica ngo mpfe mbibutse yuko icyo kibazo nari ngitewe n'umuririmbyi yarankoreye ubugome bungana gutyo bukomeye ariko Uwiteka kubera yari yambwiye yari yaravuze ngo baho nago icyo kintu cyari kiri bubuze isezerano ry'Imana gukora hanyuma ndangije ikintu cyabayeho hari mukuru wanjye aza kuvumbura yuko mufite mukuru wanjye araza mu nzoga ndasinda cyane anjyana kumpimisha bapimye basanga na sida ndwaye mu kubimbwira sinabyemeye banyeretse ibipapuro sinabyemera ndavuga atarambeshya njya kwipimisha maze kwijya kwipimisha umuganga yarampimye arambwira agiye kumpa igisubizo mpitamo gati niwe ndutampa igisubizo kuko igisubizo ndakizi narije kwireba aho ngeze arangije arambwira ati ubuse uramutse usanze waranduye wabyifata mute nahise seka mpitamvuga ati barambeshye kugira nigiriyemo akizere ati n'ubundi naranduye ati nakoze nasohotse nihuta arankurikira cyane arambwira ati garuka nkubwire arangije arambwira ati ndi muzima akimbwira ko ndi muzima kubyakira byaranguye nipimishano henshi sanga ndi muzima umagaze kumagura abiri ndi gushima Imana ariko urumva ko ari umurokore wari umitanye ne wari umuri ikintu nk'icyo kandi ari mu bumwe bitwa abarokore kimwe mu bintu nabonye umuntu atifatiye icyemezo niyo yaba ari umupasiteri umeze ngute ntabwo yamufatira icyemezo ahubwo ufata icyemezo Imana ikaza mu mutima wawe ikagushyigikira urubyiruko rwose ruri mu muhanda abenshi bafite ababyeyi kandi usanga ababyeyi baba ari abarokore uzasanga bavuga ngo ibyana byo kwa pasiteri ni ibirokore ngo byo kwa pasiteri ni abapagani cyane nibyo byananiranye ariko ababyeyi narubyiruko babwire ibi bintu bimeze ngutya satani ababyeyi nabasaba akababura azasaba abana banyu birasaba kubasengera cyane kandi basore nawo kugufatira icyemezo no kugifata aba bantu kobwa mwirirwa mureba twirirwa dusambana nabo barabashuka n'inzobo zitujyana mu rupfu kurimbuka nakundaga ijambo rivuga ngo yemwe abarushye n'abaremerewe nimuze munsange ndabaruhura iri jambo nararyumvaga maze gukizwa nasanze Yesu aruhura koko mu mutima numvise ageze umunezero udasanzwe ni ukuvuga ngo hari bamwe nzi bari abasambanyi cyane ku rwego rwo hejuru bubashatse abagabo ariko mu gushaka abagabo kwabo kubera imiti bagendaga bakoresha cyangwa ibinini bakoreshaga ubu babuze urubyaro ni ingumba baraho ngaho benshi usanga basenye ngo muri ubwo buryo ni ukuvuga ngo ibi ni ibintu bifite ingaruka ku buryo bukomeye kandi bifite ingaruka mu rubyiruko rw'u Rwanda wamenye Imana ntabwo ibyo byakugeraho kubera ko wamenye Imana iteka ryose nutinya ijisho ry'Imana n'icyaha kizagutinya kijya kure yawe ubu ndi umusore wujuje imyaka 25 ubu ndimo ndavuga Imana kuko narakijijwe ndashima Imana ko yampaye agakiza ubu ndi umuvugabutumwa kandi narize nararangije ikiruta byose ni ku Uwiteka ari ku ngoma dukeneye urubyiruko rukizwa abashaka gukorera Imana no kuyishaka bazashaka uburyo binjira mu bintu by'umuhamagaro wo gusenga kuko niho hari ubuzima kuva nyimara gukizwa njya nca ahantu henshi ngasanga ibirara twakoranaga babiciye amaboko ngasanga bapfuye nabi bari ku muhanda barasabiriza nibwo buzima bwabo bwa buri munsi ngasanga abandi bishwe n'amasida nibwo buzima bwabo bwa buri munsi mbega ni imibabaro n'agahinda ariko Uwiteka yaranzahwenye ndashima Imana
hari indirimbo nakundaga kuvuga ngo iteka nagendaga ndemerewe n'ibyaha. Ubu ngubu sigenje navuga ati iteka azajya ngenda nabyaha ndemerewe nawe. Wari umutwaro wanjye iteka iri umupagani uburemewe n'ibyaha. Ibyihisho ibyo abantu bakorera rero mu mwijima bizajya hagaragara. Ibyo abantu bakora mu mwijima bizajya hagaragara. Ni ukuvuga ngo bene data mwizera Imana, mwizera Imana kako Imana nizabagirira neza. Ndabyibuka hari umwe mu muryango wanjye yigeze kuvuga ngo nzapfa nta kintu nimariye, nanjye ndebye koko mbona nzapfa nta kintu nimariye bitewe n'urwego narindiho n'uburyo narimeze. Nakindi nabituye amasengesho Imana ikajya mbwira ngo nzakimarira. Muri bamwe bahagaze gutyo ubu ndashima Imana yuko nabo bakijijwe kandi bamenye agaciro kanjye. Ni ukuvuga ngo agaciro kazaboneka ku buzima bw'umuntu ariko yasobanukiwe Imana akayimenya. Ababana n'Imana nibo bamenya nayo. Ni ukuvuga ngo hari bamwe mu babyeyi nzi iki kintu cyarambabaje. Uyu muntu yari umurokore kandi ari umurokore ukomeye, mva gusenga ahantu ariko nari umukristo utarafashwa utarakomera. Mvuye gusenga ahantu njya kubona umubyeyi wa mugabo nabafataga nk'umukristo mitamo naturumbukanye umugore w'ahantu mu bigori. Yari umugore nabonaga ari umumama utwite amuturumbukaho amwirukaho cyane, wa mama yikubita hasi yikubise hasi amukubita inshyi eshatu mu mugongo. Amaze kumukubita inshyi eshatu mu mugongo wa mama ahita amubwira ati toka ngihute ujye muri salo reke kurira hanze abantu batabibona. Icyo ni ikintu cyagombaga kungwisha no kunsubiza inyuma kubwo ubuhamya nari mbonye mu barokore butari bwiza. Narakomeje ndihangana, maze kwihangana arundi ndagenda ngeze mu rugo umupasiteri twe duturanye ariko afite umugore umusuzugura cyane. Rimwe baza kugira ikibazo cyo gutongana, bageze ikibazo cyo gutongana umupasiteri abwira umugore we naba amubwiye nabi, umugore afata ibiryo bimumenaho bimunyeho umupasiteri ahagurutse agiye kumukubita. Umugore avuga ati beshye umubite uvuze induru abakristo bawe babyumve. Pastor agahita yicara kugeza n'ubu simba aheruka kereka nimba umugore yarakijijwe, ariko n'ubwo buzima bwa buri munsi babagamo yagera mu rusengero ngabona arahimbaza agahanura ngabona pastor aravuga ubutumwa ariko umugabo yagurukaga yajya kumubwira ati ceceka kubwo ibyo yabaga yakoze. Umugore akamubwira ati bayeshye maguruke mvuze induru. Hari abantu benshi batajya baza mu rusengero kubw'imbuto z'abarokore bera, ariko hari ijambo nasomye rivuga ngo abahinduriye benshi gukiranuka bazaka nk'inyenyeri. Ni ukuvuga ngo dukizwe tumenye Imana nibwo abantu benshi bazaza tugakorera Imana. Hanyuma ndangije kubona ibyo ngibyo naribajije ese gukizwa bimeze bite, ese nanjye ningera mu rusengero bizagenda bitya. Ndavuga ati nubwo bimeze gutya reka mfata icyemezo njye mu rusengero njye gupfukama nihane. Nahise ngenda nambaraga ibikweto by'ibitimba sinari naramenye kwambara neza, hari n'ibipantaro byari bigezweho byitwa ngo ni big down, nambara icyo gipantaro, nambara n'igipira cyendaga kugera ku birenge hasi, nambara n'igikoti, nambara n'ibikomo. Ndangije ndagenda nari mfite dread nini cyane, ndagenda njya mu rusengero ariko kubera urumogi nari meze nk'umusazi. Nyitunguka hafi y'urusengero ngiye kwinjira mu rusengero, abantu bose barandebye amaso bayakura imbere kuri pasiteri bareba ngiyewe n'urutse inyuma. Nago nabonaga abantu nabo kundaga kwirwa nabo na abantu bambaye nabi birirwa bankura umugi basa nabi. Nyegera mu rusengero nese mbona abantu benshi ari beza. Umuntu yari ahagaze ku rusengero umudiyakoni yahise asanganira, amaze kunsanganira turahura turasuhuzanya na gitabo nari mfite naki. Arangije aranyobora mu rusengero aranjyana imbere uruhande rwa pasiteri, imbere ya pasiteri ahagurutse aba bantu babicaye hafi ya pasiteri arabafata
arabatwara ajya kubicarika ajya kumwicarika inyuma yanyicarika aho ngaho imbere maze kwicara nibyo bitimba nibyo bipira niki sanga arimo arabwiriza ibyo abwirije byose nkumva ni ngiye wari kubwira ahita avuga ngo ngo umuntu utihana ngadaguruka ngo yihane ngazashya ngo kandi azarimbuka iryo jambo numvise rinyishe mitanekeze byo nkora avuga ku bugome bw'isi avuga ukuntu abantu bicana mitanekereza abantu tugendana birirwa bica abantu babatega bakabamvura amamukoto bakabaniga avuga abantu bicana bibye byinshi cyane ndetekereza numva ngize ubwoba bukomeye akanya nahise maguruka ndagenda mpfuka imbere ya pasiteri kwa kundi bahamagara abantu bavuga ngo baze kwihana agitangira kubwiriza abantu umuntu natihana nahise maguruka ndagenda ndapfukama pfukamye yarakomeje arabwiriza ndapfukama ndaruha arangije arahamagara abantu baza kwihana amazi kudusengera turagenda turicara tumaze kwicara baririmba indirimbo yo mu gitabo bari kuririmba indirimbo yo mu gitabo urabyumva na kinyabupfura nari mfite na kinari nyirikirara gikomeye nahise ngenda ndatambuka njya kureba wa mudiyakoni nci imbere na bya y'abapasiteri na bya bipira n'iki wa mudiyakoni aho yicaye hafi ya pasiteri na bya bipira n'iki nibitimba ndagenda nabwira wa mudiyakoni ndavuga ati genda uzanire indirimbo ndirimbe mudiyakoni arahaguruka ajya gushaka indirimbo indirimbo arayibura amaze kwibona ndo nyamusoro ndavuga ati wanza ni indirimbo ngaririmba indirimbo arayinkima arambwira ati naga ari kuyibona ndagenda abantu banyuzuraho ngabona n'abantu beza ngabona ababyeyi bakenyeye neza ngabona basokoje neza ngabona abakobwa bambaye neza ngabona abasore basa neza ngabona bo baraganira ibintu bizima ariko ngiye ijwi rye ryaragiye kwanaho gitabi nago ryasohokaga ngo rijye hanze nanubwo narinze abantu mbese abantu nababonye n'urumbutse mu kiraro ngutyo mbona abantu ni beza barasa neza ibyo nabivuyemo ninjira ku Mana bumaze imyaka igera kuri 7 nyijijwe ndi umusore ndimo ndajya mu ijuru nsengera kuri ADEPR Kimihurura abashaka ko dukorana umurimo w'Imana b'urubyiruko baza tugakorana umurimo w'Imana tugakorana umurimo w'Imana muri mba nuye Kicukiro ni karibu njya mbana n'abasore benshi tujya dupanga ibitaramo bikomeye tukavuga ubutumwa bwiza tukaganira ku buzima bw'urubyiruko tukaganira ibintu byo kubohoka kuko nyimara kuvamo Yesu yangiriye neza yagiye angira umuntu ukomeye angira umuntu ufatika amereza agaciro ndi umuntu witunga ngaba natunga n'abandi kandi ndi umuntu ugira inama abantu bakomeye Yesu yangiriye neza ubu ndi umuvuga butumwa namaze iby'ubwami bw'Imana ubwo butumwa ku nsengero nyinshi zitandukanye muri umurimo w'Imana kuri ADEPR ariko nkunda abantu b'Imana nasoza mbashimira Imana ibahe umugisha kandi bakomeze bane namwe abashaka kumbagira inama ngira inama urubyiruko rwinshi abasore benshi abakobwa benshi nkababwira uburyo bava mu byaha nkababwira uburyo babana n'Imana nkababwira uburyo Satani abakurura bega turi mu ishurwa ryo gushaka ubwami bw'Imana bazamamagara kuri nomero ya MTN 0781 561 2013 Tigo ni 0772 3789 40 tugakora n'umurimo w'Imana ubu ndimo ndategura igiterane cyo kuganiza urubyiruko ndashaka kuzabisaba amatorero yo mu Rwanda kandi bazanyemerera tugategura nk'igiterane cy'urubyiruko ku matorero yose tukavuga Imana tukavuga Imana yadukuye tugatanga ubuhamya abashaka kwifatanya nanjye bazanshakire kuri izo nomero tuvuga Imana abakobwa cyane bagira inama babwira uko Imana ikora Imana ibahe umugisha abazagenera kwibatorero nkajya nanga ubuhamya ahantu hose bazamagara kuri nomero nkazabasura kumwe n'Imana byose bizashoboka Yesu abahe umugisha kadusenga Imana turagushimiye mwami Yesu tugushimiye ko banye natwe reka ubutumwa bukomeza abanyarwanda bose kandi urengera abameze nkanjye bose wahereza ubuntu nk'ubwo wangiriye bagira abantu nk'uko wangize
maze bakure nyagasana habu bashyira hazima mu izina ryawe rikomeye. Amena. Yesu abahe umugisha.